Yes, nk'ibisanzwe ni Yandrink kuri mikoro. Uyu munsi reka twigire mu Giswahili, akarimo ka Diamond yakise "Sikomi". Iyi ni true story mwa bantu mwe. Muraje mwumva amagambo ya Diamond. Iyi ni true story cyangwa se ni inkuru mpamo yaririmbye. Semaga mapenzi safari, Baravuga ngo urukundo ni urugendo, unavyopita ndo jinsi kandi uko ukomeza kurugenda unajongea, niko wegera ku iherezo. Ila niendapo ni mbali, sijui kantafika Gusa icyerekezo cyanjye kiri kure, sababu ntabwo mbizi ko nzahagera natembea. kuko ndimo ndagendesha ibirenge. Niliposikia habari Ati iyo numvishe amakuru y'ukundi kumenyekana, kisifika nkakesha na ngojea, ati ngoma nitonze, akabariki Jalali kubera ko umunsi umwe kawika muziki Imana izanzira kawotea ivuga ati umuziki wawugeze ku iherezo. Ile mpaka maka Ubwo nayo imaze kumenyekana, katandia kabongo movie, nagiye mu rukundo n'umukinnyi w'amafilme. Kumbe mapenzi hayataki haraka, Ntabwo nigeze menya ko urukundo ni kama tango natia tu chumvi, rusaba kwihangana. Mwenzenu kaoza asu Ubwanjye wese naribuze, na kujitia kitandani mjuzi, gerageza kugaragaza ko ndi umuhanga mu buriri. Tinataka Ubwo murabyumva, fukuza paka nagerageza gushaka kwiruka inyuma y'ipusi badala ya mbwa aho nakurikiye imbwa, nafuga mbuzi. Birangira njyewe nifatiye ihene. Wivu kanifanya kagombana na marafiki, Ati kugira ishyari byananukanye n'inshuti zanjye. Ugomvi na mama akina Ati yewe na mama wanjye ubwanjye pia siambiliki, twarasereraga, akambwira ngo ati se wabuze intekerezo, moyo kanambia umutima ukambwira ngo nasibu sasa mapenzi basi, ati nasibu ila ati ukeneye gufata akaruhuko mu rukundo. nang'ang'ania, Gusa nkinangira, najaribu kuipinga nkagerageza kubirwanya. nafsi. Esma nanambia Esma mushiki wanjye akambwira, mdogo wangu uwo ni mushiki we, mapenzi basi, ati musaza wanjye muto ukeneye gufata akaruhuko mu rukundo. Ila nang'ang'ania, Gusa nkanga nkinangira. nikiumizwa na huyu Ati uyu munsi ndi kubabara kesho na n'umwe, wengine, ejo nkafata undi. Umva amagambo, ati kubera iki nahagarara? Sikomi, Ati sikome, sikomi, ati sinshobora guhagarara. Licha mateso haya Ati nubwo bikomeye, najiuliza, sikomi, ati nibaza ubwanjye, sikomi mbona, ati kuki nahagarara? Sikomi, Ati kuki nahagarara? Najama, sikomi, Ati kuki nahagarara? Licha mateso haya. Ati nubwo ari ibibazo, Alionifanyia wa sentro wake ya Mungu siwezi ati ibyo uwo mugore yankoreye sema, ndarahira ko umwana nta muntu nzigira mbibwira, ila nimejifunza kuko nize kesho isomo rya danger siwamini wacheza ritazigera ryongera kumbaho sinema, ryo kwizera umukinnyi w'amafilme. Moyo aliupatia mateso, Ati bababaje umutima wanjye, siwezi kumeza, siwezi tema, nari kuba basi hafi yo kuwuruka. Na sikushangale Iyo niyo mpamvu nigeze ntungurwa ghafla toka sisi ubwo namubonaga kwenda ari kumwe na Sisema Chadema, na Chidema. Wanasema kitanda kitandika, Baravuga ngo iyo utunganya igitanda cyawe shati ukilalia, uba witegura kukiryamaho. Nikajitia ukamanda yata Ati nguma ni icyizere ko acha mwibwira ubwanjye nivumilie byose bizagera ku iherezo. Kila kitu Nahisemo kikitanda kubirangiza byose, visa machozi gusa umunsi uri kugenda urangira milia penzi akati ya byari agahinda parapanda nenda no kurira. kuwaita waje Ibintu byose yabishyize ku karubanda, washambulie, ahamagara abantu acha baraza baranyataka. beni wa idari Ati Peni mukunzi, ilomuonga gagari, umwe naguriye imodoka, aliponambia na mimba, ubwo yambwiraga ko atwite, mwisho wa siku akaichomoa gusa bigeze ku iherezo ry'iminsi chali arigendera n'umwana wanjye. wala kantunuku zari Imana yampaye umugisha kanza nibonera Zari, ya dume na mwali, yanyera umwana w'umuhungu ndetse n'umukobwa. Nilivyomjinga nkachiti aibu Kubera ubugoryi mpaka kwa vyombo nawe namuciye inyuma. Vya habari, Iyi ni inkuru ya nyayo. Moyo unaniambia Ati umutima urambwira, sipo sasa mapenzi ati nasibu, basi, ati rero wifata akaruhuko mu rukundo, ila nang'ang'ania, bikanga nkinangira, najaribu kuipinga na nagerageza kubirwanya. Liza ananiambia Liza arakambwira, Simba mapenzi Ati umva Simba, basi, ati ukeneye gufata akaruhuko mu rukundo. Ila nang'ang'ania, Usa nk'intangira. Kiumizwa na huyu, Ati uyu munsi ndi kubabazwa n'umwe, kesho na ejo nkongera nkafata undi. wengine. Umva amagambo, Andre kuri mikoro ya Alpha Bibanza, kanda subscribe. Sikomi, Ati kuki nahagarara? Una jamani, Ati sinshobora guhagarara. Sikomi, licha mateso haya, Igiswahili nacyo turakivuga. Fumania, sikomi, unikafumaniwa mimi, Ati kuki nahagarara? Sikomi, nishagombana Ati njyewe ubwanjye na watu, nafashwe mu biganza by'abantu. Licha mateso haya, mateso Ati ibyo ni ibibazo gusa simbyitayeho. Ariko se wakanze subscribe? Reka aka karirimbo naribagirwa ngatura umuntu wadusabye ko wabagezaho indirimbo z'Ikiswahili. Tutakisema chote Swahili, tutasema Kiswahili cha vizuri.